Ubu se ndararahera? Kigali irahacanze neza neza, ariko se iyo umuntu ageze muri Kigali nta n'abajama yabona kweri? Ariko reka ninjire muri iki gipangu mbaze ukuntu bimeze. Inzara iranyishe, man. Nsigara kuri raza igihe kinini. Kigali njye ntabwo nzajya igihe nshaka kuva muri Kigali, urumva inzara iranyishe kabisa. Ese garafure araza mu kazi igihe cy'imana ngo byibuze ndebe ko hari icyo azana amazi? Ariko njye ngomba gusubira mu cyaro. Odi, salama ji. Ndababona. Yo, salama bro. Ni fresh. Muyobozi. Yo. Neza se? Ariko njyewe sibyo. Yo. Bro, njyewe ngeze i Kigali ubu ni ubwa mbere, urumva? Njyewe mvuye mu cyaro mu majyaruguru, ariko rero Mu make? Mu majyaruguru. Njyewe kugira ngo ngere i Kigali, njyewe papa wanjye muturikije ihene ebyiri, bampaye 38,000. Ufite amafaranga? Umva, reka nkubwire. Ufite amafaranga abana wese Oya, wakora. Reka nkubwire se tonto, njyewe kugira ngo ngere i Kigali baciye 15,000. None se ubwo nsigaranye angahe? Nsigaranye 10, ni 18. Umva se, wowe nari ushaka kubasa. Ariko se reka nkubwire ko mpageze bwije, ubu se uramika inyuma? Si ufite amafaranga se? Ufite amafaranga? Nsigaranye cumi. Oya, umva se, nari Uravuga ngo uvuye? Njyewe mvuye mu cyaro mu majyaruguru. Mu majyaruguru? Muri Huye. Amajyaruguru ni Huye cyangwa Huye ni Majyepfo? Uyu ni umuyobozi wacu, uyu ni umuyobozi wacu. Yewe. Ese uyu ni umudugudu? Uyu ni umuyobozi wacu. Yewe, banyita Hakizimana Jean de Dieu. Genda umudugudu wa hano. Ariko se bose ko muri kumbaza byinshi? Oya oya, uretse gatoya, uretse gatoya musore, uretse gatoya gato. Ariko se garafure ushaka kunshimuta se cyangwa wese umudugudu ari kumbaza? Uriya ni umuyobozi wacu, urumva umubwira nabi. Uriya ni umuyobozi wacu, turamwubaha. Ushobora kumubwira n'aho tuba akaduteza ibibazo. Uriya tugomba kumubaha nawe, tugomba kumwubaha. Wese wowe urakangaye basi. Muri tuza turabivuga. Se ufite amafaranga se? Umva. Sobanura ko wagurisha imyenda. Umva, babanze kuma, uretse gato. Harya uvuye? Iriya mu Ruhengeri. Mu Ruhengeri? Mu karere ka Mvuye Majyepfo. Ni mu Ruhengeri, papa. Mu Ruhengeri wagurishije ihene zingahe? Ni ebyiri zonyine. Umupfana icyo? Yewe, nishimiye, ni inshuti yanjye kuva na kera tukiri inyuma no mu cyaro. Njyewe Uyu nguyu twarakoranye. nagiye bandangira ahantu aba, ariko naje mbarira. Uretse gato, uretse gato, uretse gato, uretse gato, uretse gato. Noneho ihene ebyiri amafaranga? 38. Itatu Ariko se n'umunani. Mugiye kuyanyaka? Oya, Papa. ntabwo no kuyapaka umusore. Uretse gato, Kigali ni ukoroherana. Uretse gato, uretse gato, uretse gato. Ni ukuvuga ngo wibye, warwaye papa wawe ihene ebyiri zize muri Kigali, ubu bagiye kugucumbikira. Egare ko mwembi N'uyu se reka egare ko nkubwire. mwembi mwibye ihene. Oya, acumbikiye ijoro rimwe, ejo basigaye bawe. Umuyobozi, umuyobozi, urabizi njye uranzi. Rwanze Ntabwo kuma, ndakuzi njye cyane. ntabwo ndi umujura, urumva? Rwanze Uyu ni kuma, inshuti yanjye rwose, twaturuka uyu ni twarakuranye, inshuti yawe mu cyaro rwose, nta kibazo. Uyu rwose nta kibazo kiwe, ntabwo Bo, yibye. ariko nta kibazo, nta kibazo. Ni ihene za sajyanye? Nta kibazo rwose. Ihene za papa wawe? Nta kibazo. Nagira aho Yari yarazikugabiye? nibonera agatike. Yari yarazikugabiye? Oya, nagira aho nibonera agatike. Ariko se Bo, ubona noneho nawe wagera i Kigali gute ko numva ngo barayora amafaranga? Nagira ngo numve Nabo yuko baje gushaka Uramwandikisha ubuzima, urabona mu njyewe nyine. Uramwandikisha? Oya, nta kibazo rwose. Ariko hagati aho ngaho harimo ikibazo cy'ihene, kubera ko hari itangazo riheruka gutambuka kuri radiyo Rusizi. Ngiye ko n'iby'ihene se? Oya, ntabwo bigenda. Ariko hari umusaza nakuze yibwe ihene ebyiri arazibura. Oya, reka, ntabwo mbese bishoboka bite musore? Ntabwo nakuvuga ko wibye wowe, ariko mbo uretse gato, uretse gato. Harya witwa? Nitwa Niyitegeka Habimana. Habimana Nitegeka. Imyaka? Imyaka 23. Okay, ntacyo. Ntacyo mucumbikiye, njyewe hari ibyo ndimo, gutya turimo tubishyuza n'amafaranga y'umutekano, turaza kubonana. Wowe niba waza kuza kumubaza. Sibyo se? Ariko se bro, reka nkubwire, ni ukuri ugiye kuncumbikira cyangwa? Urumva sibyo? Uretse uje i Kigali none si uturutse mu cyaro, ufite amafaranga se? Ngenda afite 18,000. Wowe ntugire ikibazo, urumva, aho kuba harahari, urumva, nta kibazo. Mwese uracumbikira iminsi ingana? Ni ukwezi cyangwa ni ukwezi? Wowe muri suje muri Kigali ushaka ubuzima. Ngende gushaka ubuzima. Uri buncumbikire Wowe ijoro. tugende, wowe ntarebe tugende. Bro, ariko reka nkubwire, barambwiye ngo abantu b'i Kigali mugira, reka nkubwize ukuri, njyewe barambwiye ngo abantu b'i Kigali ntabwo bajya babizera. Urabona aha ngaha? Hano mu rugo iwawe se? Ariko man, rwose rero. Oya, ntarebe. Ntabwo se rwose, reka nkubwire, ngiye konje i Kigali bwa mbere. None se kwinjira bakoramo inkweto se cyangwa? Kuramo inkweto, kuramo inkweto. Ibintu by'i Kigali rero, njyewe namenyereye ko umuntu ahita yinjira. None se rafure? Tugende. Hano ni mu guhita gukodesha nyine i Kigali, nawe urabizi sibyo? Sinzi niba warabaye i Kigali, ni ubwa mbere ugeze i Kigali? Ni ubwa mbere rwose, sinakubeshya. Urumva wowe ushaka ubuzima sibyo? Ugomba kumpereza, si wabonye ko ufite 18, wampereza 15 aho ngaho, urumva, we ndabahungu. By'umunsi umwe bose? Oya, ntabwo ari umunsi umwe, urumva, wowe uzahamara n'igihe kinini, wowe nawe ntugire ikibazo, wowe ntugire ikibazo, uzamara n'igihe kinini. 15 byose? Wampereza 15, urumva nyine, reka nkubwire. Bose 15 kwawe nyibye man. Wowe 15 aho ngaho. Reba gutega imodoka banyatse 15. Umva nyine. None ubu bitatu ndi Umva nyine busigaranye? Reka nkubwire, wowe icyo kurya n'icyo kunywa uzajya ukibona, ni nta kurya muzajya uhabona, uzajya uva mu kazi uziryame nabi, sibyo? Nta kibazo. Nta kibazo. Ubwo andi nzakorera ntabwo uzajya? N'ayawe nabi. N'ayanjye. Ikintu uzajya ukora uzajya uzana, wowe ntugire ikibazo, urumva? Napfuye neza neza. Umva se, wowe ntugire ikibazo, njyewe ntugire ikibazo, wowe nizere, urumva, wowe amafaranga wowe tuzajya tujya tumwe, urumva, karafure niyo ntabwo azabimenya, wowe tuzajya turara, urumva, ntabwo ikibazo, urumva? 15. Wowe uzana 15 aho ngaho, urumva? Hari amafaranga aho ngaho nyine ntabibi, urumva, wowe tuzajya tugira nabi. Okay. Noneho boss, kuva nyaguhaye 15, wowe ugiye kunyitaho, niba na ngombwa mudugudu nawe ari kunyikurikiza ukuntu ambaza ahantu naturutse. Buriya ndamwita, buriya ndamukemura nabi, wowe ntugire ikibazo, buriya wowe ndagenda murebe, urumva, ndanamutera n'akantu, wowe nabi ntugire ikibazo, nta n'iniga yanjye nabi, buriya turakorana cyane kabisa. Okay, ni wowe nshuti ya mbere mbonye muri Kigali. Wowe ntugire ikibazo. Babarira singire. Wowe nta kibazo rwose. Wese na baganje ushaka Oya. kuyinyagaza. Nabi, reka nyikubikire, nabi kabisa. Imana yanjye, imanza ari ubwa mbere mbonye inshuti kuva nabaho, mbonye inshuti muri Kigali. Oya, wowe nta kibazo rwose, ntugire ikibazo. Okay. Sasa. Nkunda karabu. Karabu se? Karabu man, inanazi uzi ukuntu ziba zenda, uzi ko 15 man tumara n'isanya, numva karabu imwe yonyine. None se nywa gakimana? Wowe reka nkubwire, reka nzane wowe akariya ka gitoki, si ukazi se? Niyo turaba turyoshye cyane, wowe nta kibazo, njye niko. Kubwenge genda ukazane, ariko katarengeje inoti y'1000, dore. Kugira wowe se amafaranga yari ariho, ni Okay. Wowe ntugire ikibazo. None si nsize hano njyenyine? Wowe wicaye hano, ntazane hano kuri butike, urumva, nta kibazo kabisa. Sawa. Sawa, ntarengwa, ndaje kabisa. Bose ariko ndakwemeye. Oya, nta kibazo, ndi hano niho mu rugo, urumva, ntugire ikibazo kabisa, ndaje, nta kanya gashyira. Okay.